Wageze se? Okay, sawa, nari. Wow. Ahubwo ngufitiye story. Urabizi kuri? Ndapesa. Rahira. We ni abakuru. Njyewe bamubwiye agahinda karanyishe. Agenda kwiteza. Ni birebire cyane. Kuntera ubwoba. Oya, ntacyo, gusa nyine bibaho, ku isi niko bigenda. Twe nanjye tuba ko bitari bishimishije. Ubu ndetse ufite n'agahinda. Oya, ntacyo, ntacyo. Bamubwira hari igitipe. Turavuga igitipe ariko. Hari Aha, igitipe. Uba ni bogari chéri wa. Ni bogari. Si chéri wawe se? Chéri wanjye. Yitwa Koti. Koti. Hano umutipe afite amafaranga. Afite amafaranga. Ubu turaza kumubona, ahubwo mu kanya yarambwiye ngo araza ndebe, sinzi, uraje umubone gusa mbone n'umukunda. Ndakwinginze. Amafaranga se? Umva rero. Ibwirige. Umva mbwire, kura turye. Ni ibintu byumvikana. Kura turye. Ni ibintu byumvikana. Kura turye, ariko mana we, ntabwo namwibanye neza. Wowe se? Nabuze ibintu yankoreye. Ama nyine naramuhamagaye pe, naramuhamagaye ngo mubaze nyine uko ameze, uko sinzi, ibintu nk'ibyo. Urabizi nyine abantu bakundana ni kwa kundi se: "Chéri, wariye?" Byajya bakubwira icyo dufite, ukaba wajya no kumusura. Uzi muhamagare, ambwira ngo ari Gisenyi. Ibintu byabaye, namubwira ati: "Se uri Gisenyi?" Ati: "Chéri, ntumbwire." Agenda wenyine? Agenda wenyine, yagiye wenyine, habe na tike yindi. Gusa nyine narihanganye, mubaza icyo azanzana, ambwira ko azanzana amafi. Amafi, amafi! Umuntu w'umukobwa w'i Kigali, amafi! Mana yanjye! Nyumvire nawe. Uciriritse, amafi! Umva, byihorere, wowe baje ukumva ibintu byabaye nyuma. Naragiye, mugende kugenda sha, ejo bundi duhurira hepfo iyo mu kabande, mu kabande. Umva, nabonye umuntu imbere yanjye kuza mu escalier, azamuka ruguru hano, usa nk'ujya kwa Ndahabona. aho bita ngo ni Rutwe. Ndahabona. Boyfriend wawe mu kabande. Boyfriend wawe mu kabande. Nahamagaye nyine, namuhamagaye nka chéri, mbona ko yasaga nka chéri, mpamagara chéri we. Yawe. Hey! Ndapfuye nyagasani, ndapfuye, ndapfuye. Ye baba we. Isi ndangiriwe walayi. Isi ndangiriwe pe. So nkawe koko, nkawe wowe, kandi tubabwire namwe rero, namwe mugenda ku muntu ubu nkamwe, cyangwa tuvanga tugende, reka ruheze guhagarara, tuganire, tuganire, tugende. Nk'ubu ngubu ntabwo usebye? Ndamaze. Aha ni Gisenyi. Gisenyi, ni Gisenyi nyine. Ubundi isanga mva ni ukwanga hano, ubundi hano mbona ntamere ku wundi hari umuti, amazi aha ngaha hose yuzuye n'amazi, hari amafi, hari ibiti byose bihari, za kabambare zose. Ahubwo uraje ngiye kuzifata ndakubura. Ntabwo nari nzi ko uteye gutyo. Nkeye gute se? Ntabwo nari nzi ko uteye gutyo. N'undi munsi byose kuri telefone yawe ntuzongera kumvugisha. Umva se, genda. Ndakwiyamye. Ahubwo se mashari. Gusa nawe kuki imvura yaguye, amazi ari hano menshi, none ntabwo birashwipa byose. Hasi ni Gisenyi, ntabwo ndi kubyumva. Amazi hano yarahari, noneho imvura iguye ahise atagenda n'amafi byegera. Nakubwiye n'undi munsi na chéri uzagenda uzita imbwa akakugorora mu muhanda. Ntagenda, genda. Ubundi se amuhombye abantu. Ganda, ganda, ndamaze, ganda. Ntabwo wabyumva. Uwo ni umugabo wowe, jya umbwira gushakira abantu uve. Umva, nararize, naramubwiye ati gusa nabuze n'icyo mvuga. Navuga ati njye mubwire izina chéri, chéri uzajya ugenda uryite imbwakazi mu muhanda. Urafata ukambeshya ngo uri Gisenyi, uri munsi y'amazu y'abandi. Mu kabati ntabwo yaragiye gusyaza. None ni mu kabati. Boyfriend arasyaza. Dore gasa nk'abasyazi. Natwe tujya kurya n'umuntu usa nk'abasyazi kandi uri umukobwa usa neza, ubwo nawe uri umusyazikazi, ubwo ni ibintu Simba se guhamagara niwe? Ni chéri ke nanjye ndano kutuma nta kibazo bansange. Sawa, bye. Araje andebe, uraje umubone gusa. Nangwa. Ni boga. Nangwa namubanye neza, ariko njyewe nshuti njye narumiwe mbona abagabo babaye ibigoryi. Njyewe ikintu kinangaje ngo azakuzanira amafi, amafi. Umuntu ari Byatangiye kubeshya. kuza, ntabwo nabyemera ngo amafi nawe urawe urasamira amafi. Abantu bafungwa kubera kubeshya. Kubeshya ni icyaha. Wumva si ubu ninde wasigara se? Ngo amafi, njyewe ibyo Urafata bintu uko bisashe. Mu kabande none ariko Ngo amafi mereye nabi muri gahunda z'akazi ibiki, ambera uburyo akazi mbese ari akazi kumbi Yesu we. Ariko narumiwe mu kabande boyfriend Kugira wawe. Tubyore n'ubundi namubwiye nagenda ukwe nanjye ngende ukwanjye. Erega sinatinye no gupfukama nawe bati inshuti mba nkubwire ahubwo uwo nguwo niba atakubeshye ni sawa, ariko gusa mbese ntabwo mba ikintu yabikora. Nakubwira. Ni ibintu byumvikana kuko afite amafaranga ajojoba, iyo agenda amafaranga uba uyabona. Nanga arajojoba, buriya se ajojoba umurizo mu ipantaro gusa agenda agenda. Mirire se katari kuza. Sha, narumiwe pe, nawe naragenze ndabona ko byambaye isomo. Wow, chouchou. Oui. Nari ndi kumwe n'umushuti wanjye, twari turi kuganira hano. Wowe chéri? Umushuti wanjye. Uriya? Yego. Uriya? Yego, uriya. None? Chéri, hano hafi ni amazu arakodeshwa. Bw'amazu. Yakodeshwa hano hafi. Waje kureba amazu akodesha byoroheje kureba njyewe. Shaka amazu akodeshwa undi. Ah, chéri, ibyo ni ibiki uri kumbwira? None se kongera mukobwa ugahita ushaka amazu akodeshwa, uriya ni izo se? Aha ntabwo arenze ariko. Chéri, ndeba nijye uje kureba, ntabwo ari inzu. None inzu ndusha ubwiza ni iyi? Ndagukunda urabizi, ariko akuriya mukobwa nawe. Umuwe muko okay, ngatugende umusuze basi. None chéri uba Shaka amazu akodeshwa abantu. None uje kureba amazu uje kureba njye? Baza ndeba neza. Hafi baza ujye umbone ndeba neza. Nakurebye. Gukorana na ushusho diguha kabuno gatoya. Sinushoga. Uramurusha amabuno. None inzu ikodeshwa. Aho baba batuganyije abasenya. Arabyo ariko bayasenye n'ubundi. Si wakinyabyo. Si we. Habaye iki? Uyu muhungu niwe nakubwiraga. Yari nibyo? Arabeshya uyu ngubana. Ah. My God. Uyu Arabeshya. niwe nakubwiraga. Urambeye. Sinumva Imana. Chéri. Okay, please, okay. Tuvugane gatoya. Bavuye ngo baragiye mugende. Cyu. Mugende. Chéri, uzi n'ibindi se? Nibura amazi. N'undi muntu.